people, uyu munsi nanone twagarutse kuri Rwanda Top News, ikiganiro ni Link Line nanone. So uyu munsi rero hari ibintu abakunzi ba Top Rwanda News muri Link Line hari abantu bifuje ko uyu munsi twaganiriza nk'uko ushize twese turi kumwe nabo. Ntago ndubatindire nanone, ni kane muri kumwe mu kanya gato. Yana none uyu munsi ndishimiye kongera kubonana namwe. Ubushize twagenye ibihe byiza mu minsi ishize, kandi nishimiye kongera kubana namwe abakunzi ba Link Line muri Rwanda Top News. Uyu munsi nanone bari bifuje yuko twagarura abakobwa batatu babandi bushize mana yanjye bari bitayeho basa neza kuri makeup. Yeah. Okay, rero uyu munsi nanone tudatinze twishimiye kongera kubakira ikiganiro nanone uko bizi ni muri Link Line. Ariko uyu munsi nanone kuri Table Talk, kuko mwifuje ko twakongera tukaganira n'abakobwa batatu ushize mwakunze mwishimiye mwabonaga basa neza. Uyu munsi rero tugiye kuganira tudatinze ku bintu dukunda kwibaza, ese umukobwa afite uburenganzira, ese umukobwa we ashoboye iki, yakora iki, sibyo? Kuko barambwiye ati ugire ubatugarurire. So uyu munsi wo turaganira buryo ki abahungu, abakobwa, ese umukobwa afite uburenganzira bwo kuba yatereta? Murabyumva mute? Gutereta ni gutereta akazi, gutereta iki? Nyine gutereta umusore kumusaba urukundo mu buzima. Oh, okay. Hari ibintu byinshi mugenda mutereta. Umva guys, abakunzi ba Link Line bafite rezo yo kubakunda, umva muranyemeje. Nyine precision, nyine abasore, mbese umukobwa afite uburenganzira bwo yabwira umusore ati ndagukunda, will you marry me? Nyine akamusaba mbese twakundana, ko nakwishimiye. Abakunzi ba Link Line rero muri Rwanda Top News bahora bibaza ibyo nati muzatubarize bari abakobwa batubwiye nabo uko babyumva. Ako se man, kuki wajya kurivuga ngo uburenganzira ngo iki? Of course yes, nta nubwo ari n'uburenganzira. Kuki zuta? Hejuru ibintu bikurimo nta mpamvu yo kutabigaragaza. Nta n'impamvu yo kubanza kuvuga ngo uburenganzira bw'iki? Ubundi uburenganzira buba ku bintu ku buryo gishobora kuba kitubahirije yaba ari nka abuse, right? None niba wakunze umuntu kuki utabimubwira? None batubwire, nibatubwire. Oh no, nibatubwire mani, urumva? Ni procedure, urumva? Kujya gusaba umuntu ikintu n'iki n'iki n'iki. Ni process, nibatubwire ukuntu babigenza, nibabigenza. Ni gute se ubwo utabigenza? Mane ngiye ku bwanjye mba numva tu nyine atari ibintu byacu nk'abakobwa. Bitewe umuco. Ufite ubwoba se? Ubwoba ntabwo bwabura. Se ibaza umujama gukatiye mane. Ako gukatiye, ko ubu mukatiye. It's normal, like normal. Ngiye ku bwanjye numva nyine atari ibintu umukobwa yakora. Atari inshingano z'umukobwa. Numva nyine gukunda tereta kugira ute. This is not all about inshingano. Ari ni noza ni... So twabyita gute? Twabyita gute ra? Mbese ni nk'ikintu cyari umuntu runaka iyo ndi akigiye amabari nko kwidumbukiza, you get? Umukobwa kwibonekeza uwo mukobwa abari kibazo. Glory, nihe handitse yuko umusore w'uburi gihe ugomba kubwira umukobwa ko amukunda? Nihe, kuko uravuze ngo ni ikintu cyahari wabasore, nihe? Birahari. Okay, reka nkubwire. Ok, nk'abantu bizera Imana, sibyo? Bible ubundi iravuga ngo umugabo, umugore nagandukire na niyubaha umugabo we, hanyuma umugabo akunda umugore. Ni ukuvuga ngo yaba no gukunda, uretse no gutereta no gukunda mane ntabwo tubyemerewe. Aravuga ati ngiye gutereta umukobwa nda tudupropose tubane, kuko afite bwa bushobozi, you know, bwo kubaka urugo, you get? Kuko ari biri mu nshingano zawe, nda kuba yakwaka impano,
inkwano yatangiwe n'inkwano agasaba akakwa byose none wowe urajya gufata utangira urugendo utangiza umuntu umushyire mu mushinga udashoboye kurangira ariko ashobora no kuba Glory ashobora no kuba yaragukunze nawe yarabuze aho ahera none ugasanga ni hinti ugasanga ni nkinti imuhaye kugira ngo abone ahantu akomereza nawe uwo muhungu wumva atafata inshingano zo gutereta ngo afite ubwo nago ari kuvuga ngo umuhungu uyu mbaka atafata inshingano ahubwo kuki se ntago ari ngombwa ngo ari ufatiye inshingano none se Gloria nta hantu na hamwe handitsemo ko uwaterese ari uzakwa ari uzagera ubundi reka ngubwire ibintu byose ni ubwo kujya gukwa no kujya gushakana biriya byo mu rusengero no mu mirenge n'iki n'iki biriya ni ahantu bihuriye no guteretana bwa mbere there are so many couples bakundana ndagukunda abantu bako of course yes nabirenze nesubaye iki urafuye se ibaza umujama gukata oya reka nkubwire hari n'undi agukata n'abaza kukubwira ko abasore bose bagutereta bemera oya kata tureti yasishe hari ikintu kibi kigorana mane nko kuba umujama ubundi ikibazo umuntu ugiye gutereta uramuzi hari ukuntu umutereta noneho kubera ko waje bimworoheye ubundi umukobwa agomba kwikomeza gete akaba ari umuntu nyine ugomba kuvunikirwa ko ni ikintu kiri precious kugomba kwikomeza kuki wakikomeza ugomba kwikomeza sibyo umuntu akakubona yarakuvunikiye uragiye uteresa umusore azaguca amazi azaguca ugihamagara uri umukobwa kubera ko umukobwa atinyuze uzimbo zikomeye iki gihe abagore aribo bateresa abagabo uzabantu yatereta ukoze uko ni nawe ufata control y'iyo relationship I don't think so cause umuhungu ufatira control kandi regane n'igihe ubimubwira nabo nkuko nari mbivuze kare nawe yarari muri process maybe ko yanagutiye you can wait why not none se n'icyango umvugo ahubwo hari ibintu twebwe akobwa tuba tugomba gukora niba wishimiye umusore sibyo gukora ibimenyetso mwiteho apana ibintu bya byadanda reka nkubaze ikibazo kimwe uretse amabwire no kuba hari ahantu babyumvisha ko atari sawa bigutwaye nyine bigutwaye ubikoze wabiki kuvuga ngo uri kwinjirira umuntu mani nko nawe kwindumbukiza nawe kwimenyera reka nkubwire ikintu kimwe sibyo kuvuga ngo umukobwa ntiyatereta none se Gloria umuntu uramukunda Njye mukobwa uterese genda utere niyo kuri questing for something ukora ibintu byose oya reka gato nuko ni questing for something wigira ubwoba ngo niba gukatira bagukatiye bitwaye iki nubundi ugiye gusaba expecting ko washaka kuguha cyangwa akakwima niba bakwimye it's okay wana stereta nundi kandi yazakwemera mana bitwaye iki tubwira abantu bajye gutereta niba mu mutima wawe birimo ukaba ukunda umuntu nta kibazo n'abantu badukurikiye babyumva niba ari umusore wakunze bikaba bikurimo ntugire ubwoba bwo kubimubwira ntabwo uzapfa nta muntu uzagufunga mu mategeko y'u Rwanda n'isi yose n'Imana nta hantu handitse ko umukobwa ntaza ntabwo uba umuhemukiye nyine uba gukunda mani ni itegeko rikomeye Imana yashyizeho ni itegeko ariko byibuze Imana ijya kurema Adamu na Eva yabanje Adamu aje abona Eva ahita amwishimira aramuplezingara niko twabyita aramutakagiza aramuvuga mutera imitoma ariko buriya njyewe byari ikintu kimwe nibaza Gloria yaravuze ngo Imana yaremye umuhungu ese umukobwa yavutse ate yabonetse ate sibyo n'umukobwa yararemye ariko umugabo yabonye umugore aramuplezinga mbese aramwishimira wibiga ko hari abantu batumva icyongereza nk'uko uri kubivuga bidusobanutse ubwira ati kuko aramugira ute aramunezererwa aramutakagiza you get ugiye gutakagiza umusore w'abandi ujye kumutera imitoma ati narapfuye na yaye ese ubundi ntabwo uri kuvuga ukuri reka nkubaze ikibazo kimwe n'ubundi kuki wumva ko utabimubwira mbere ariko I am super sure ko iyo umuhungu amaze kubwira umukobwa ko amukunda man izindi move zose zikurikiyeho umukobwa niwe wita kuko niho utangira kumutera bitatureba no muri relationship zisanzwe usanga muri relationship zisanzwe my dear usanga nk'umuhungu yamaze gutereta umukobwa yaraguyemo umukobwa ajya agira ngo noneho ari niwe ukina role zombi akenshi muri relationship
tubyumvikane icyo kintu twese twakize ukundana n'umusore iyo mu minsi ya mbere umva ubugira ngo ni marayika wamanutse mu ijuru ukagira ngo niwe mukobwa nyine ku isi sibyo ariko iyo amaze kugufatisha amanyi atangira kujya asa nk'ukwepa kwepa ugatangira none ugatekinga lead urumva none ugiye gutekinga lead waranavunitse mani waratangije ibintu waravanye umuntu muri position uko arivuze ko iyo umutipe aterese umukobwa navuga ngo umukobwa iyo bigeze nyuma umukobwa niwe playing nyine role nini kurushaho ahubwo se role zo gukeringa zo kubaha ari byo byonyine afite mu nshingano reka rero none itegeko ariko yuko umukobwa asese arumva ibyo ngibyo atari umuhungu wawe ubishinzwe umva atari wowe watangira kugira ngo gihe kubera ko inshingano z'umuhungu ni ugukunda no gutunisha none si z'umugore zikomeza kubaha none si wakuba udakunda Hey mana anje none se njyewe ari ikintu kimwe nkikwibaza sibyo ko hari umuhungu yararebanye n'umukobwa ajyaho sibyo bivuze ko Imana abonye ko ari ngombwa ko bose bagira ute bagomba kuzuzanya tuvuge ko ari abantu batinze basohokere muri iryo segonda tuvuge ko hari umuhungu waje mbere tuvuge ko byibuze hari n'abantu batemera ibintu byirema n'Imana nyinshi baba bahakana abana barahari ariko uzareba umukobwa umva uzareba umukobwa aterese umuhungu umva n'ukuri kose ni igisebo tureke no kuvuga imbere yanjye igisebo byose ni mu mutwe wishyizemo yuko kizaba ari igisebo cyakubera igisebo abasore ba data bande aribo none se yarabikwibwiriye glory yarabikwibwiriye none se njye ubundi njye mutagiye kure ngiki icyose cy'amatsiko cy'abanibaza ese muri kumva ubundi tumenyereye ko sibyo ubundi iyo umuhungu nicyo twasanze sibyo hari ikiganiro nigeze kujyana na bagenzi banjye ubushize sibyo barambye ati sibyo usibye iby'abantu biyumvamo ariko hari inshingano Imana yahaye abagabo muri nature yabo sibyo hari n'izindi inshingano Imana yahaye abagore muri nature yabo sibyo none ngiye cyo nibaza uwo mukobwa na proposal umuhungu akamubwira ati njyewe ndagukunda ushaka kwemera tugakundana sibyo ese ngicyo cyose cy'amatsiko nibaza ubundi ubona umusore kuko ni wafashe izo responsibility afashe intambwe ya mbere akakubaza akakubwira bivuze ngo niyo ahantu hose mugeze agomba kukwitaho ese uwo mukobwa we waguprovotse wakwinjiye mu buzima aje kumara kuko tubona ko akenshi abahungu aza kugwa kwaproachinga yagusaba ko mwakundana hari projet yateguye iyo ari serious sibyo none ngiye ndibaza ese uwo mukobwa uzavuga ngo nje gutereta wenda Alex sibyo azaza nawe yiteguye gufata izo nshingano umunsi wabanuye mu mbwi ese ubikoze bitwaye mu gihe ufite amafaranga inshingano ukajya gukora reka nkubwire hano turi mu Rwanda reka nkubwire ikintu nzi wenda ushobora kutajya no kugira ngo kirise yakuyeho kirise ibyo bintu ntago ari byo mayo reka ngubwire Gloria okay ushobora kutajya gutereta nako kutajya gukwa no kugira uti ariko ikintu nemera cyo sibyo mu ntangiriro Imana yaremye umukobwa n'umuhungu mana Imana iha umugabo inshingano zitandukanye nizo yahaye ariko ushobora kwibaza impamvu Imana yaduhaye ubwenge bwo gutekereza tugatekereza no hirya y'ibitubona ushobora kwibaza impamvu se Imana nubwo itatubwenge izi inshingano nizawe ako yaduhaye ubushobozi bwo kuba twashobora n'izo nshingano twitiza abasore civilization ni iki Gloria kuki tuva mu gihe runaka tukaza mu kiringi kuki batandukanya generation kuki wagenda ukicwa n'amarangamutima hari ibintu bigenda biza sibyo hari ibintu indwara bita kadege iriya ni indwara n'agara amagambo iriya n'agara amagambo mana yanjye tubyumva babivuga kugira ngo hehe indwara nibishyiramo oyisha bibaho bibaho n'abantu iriya ni gusereka mbabwire ni ibihe bintu ni ibintu bingahe byababayeho mu buzima shuti yanjye nago nzi gitabo nakurangira kubisomamo iriya ni indwara kwa muganga barabivuga urabyivuga giye ko ari ukwirengagiza ariko ntabwo biba bikuvuyemo njye ariko kankubwire njye uruhande rumwe ndabumva sibyo kuko twiga nko muri segonde wumvaga ngo ushanga uriya mukobwa ngo yarwaye akadege runaka ngo yarwaye amur mana yanjye nkibaza kuko uwo musore yarazaga wenda nko ku bitaro n'iki agatavuga ati akamugira ni akamuhumuriza simbizi ko babigenzaga akoroherwa ariko nyuma y'iminsi ni ibintu namashaga we namabura kindi isange muri situation ikintu ukora tuvuge nkuru ukavuga ati reka n'ubundi ntibishobotse reka n'ubundi ufushe umubyeyi sibyo tuvuge nkuru gero rw'umuntu ufushe umubyeyi iyo akimara gupfusha umubyeyi aba yumva atabiresista nyuma y'iminsi life goes on
We move. None se kubera icyo utamuvinga. Uri gufata inshingano itari yawe. Uri kwinjiza umuntu mu mushinga atigeze anatekerezanya nawe. Sibyo. Mujye muharira abantu inshingano zabo bazikora. Niba uri umudici ujye udica. Wijya mu kiko ninga ujye gutera. Kubera iki? Nese mu gihe wumva ubishobora kandi burese afatika ku cyo oya kuko nujya gukora lore udashoboye yabandi ura mixing ibintu sibyo niko umuhungu ico ngiye nibaza ico ngiye nibaza ndore umugabo akenewe cyangwa se umugore akenewe uwo mugore atashobora ni iyi okay reka nkubwire nka relationship zo mu Rwanda tuvugishe nko kuri umusore yaguterese murakundana hanyuma agatangira kujya gusohoka no dukado twa hafi na hato na tunawe umva reka nkubwire wanabikora ariko turi mu Rwanda ibintu byose ni experience hano mu Rwanda sibyo ya ariko ari ibintu abantu aba ikankubwiye sibyo ubundi isi irimo imigabane myinshi sibyo none glory tugenda tubona mu buzima bwa nakankubwiye ngiye ntagize urande na rumwe mbogamira sibyo urabona mbere kera u Rwanda rwa kera sibyo bambaraga impuzu maybe sibyo impuzu bakamanya nyina kantu gahisha imyanya y'ibanga ariko today umuntu arambara kikwiza n'igitsa akagihisha sibyo impamvu bambaraga impuzu reka nzinemena nabikubwira sibyo inyamaswa zaricwaga sibyo urarwara uruhu sibyo kuzabona inka bayishe ngo kugira ngo wambare mu muco nyarwanda inka ni ikintu gikomeye byari ibintu bikoye hey niyo mpamvu n'ubu twambara imyenda ntabwo ari uko twabuze impunike rero bakobwa rwose inshuti zanjye mureke gutereta abahungu mureke bakore ibintu byabo reka ngo ubaze ikibazo ubundi reka ngo ubaze ikibazo kimwe gutereta umuhungu aha mureke mbaze gutereta ikibazo kimwe gutereta umuhungu ni icyaha cyangwa ni bijyanye no kubyaha cyangwa bijyanye no kwica umuntu ikintu cyose ukora wumva ufite isoni n'ishimwa rwose ni icyaha kuko ubwo twemeze ko abazabikora badafite isoni ntabwo bazaba bakoze icyaha abazaba bafite isoni ni icyaha urengagiza ukuri nicyo urengagiza ukuri ukakwirengagiza ukigira gute mwakanye kubwira uramutse reka ko umuntu amuzatera utazamuca amazi si imana imwe si sa tujajingira muri sare imwe nabo nzi niba ku munsi w'urubanza tuzaba turi muri sare cyangwa muri stade none se abahinde ko aribo bakwabagabo none icyaha imana izakiduhora abahinde izagihora abanyarwanda abahinde bafite ukuntu ibintu byabo babigenza noneho iki kugira ngo umuntu azajye gushaka sibyo ukuntu kugira umuntu azajye gushaka famiye y'umukobwa ishaka amafaranga ikareba n'indi famiye nyine bashobora kuzuzanya ntabwo abantu bajyara ngo bica ntabwo umukobwa aterata umuhungu w'umuhinde kandi nibyo turi kuvuga gutereta nta mukobwa wo mu buhinde utegetswe gutereta umuhungu sibyo uretse guta umuco no gushaka kwigira iki gufata n'iki umuhungu ushaka kumwereka ibimenyetso bigacamo ibintu bikagena mwiteho mani niba utarinze waritobora ikintu nakubwira cyo ni kimwe iyo ni imyumvire n'amabwire kuko iyaba imana yari ibizi neza ko tutagomba ntabwo ari kubishyiriraho indwara kuko imana ni indi ntuza rega glory imana ni indi kesi sibyo kuko hari n'abantu batizera imana by the way sibyo baba bumva ari utuntu nyine ariko nanone ukuntu ngiye mbyumva numva ko iyo umuntu uri umukobwa ubwije kuri umusore ariko ati ndagukunda iki ni iki ni imana ahubwo yanagushyigikira ukavuga ati guys mureke njye mbabwire disi sibyo ugishije ukuri ikinyabupfura oya kankubwire glory sibyo si ureba bakugira ibyapa oya kankubwire shizi hari ibintu sibyo hari ibintu abantu bavuga ngo agahugu katagira umuco karacika sibyo bivuze ngo buri gihugu n'umuco wacyo so rero twebwe mu Rwanda sibyo mu Rwanda ikintu twemera nk'abanyarwanda tunuba twe twubaha nyine abagabo n'abasore muri neca imana yabahaye mu Rwanda sibyo bivuze ngo buri musore agomba gukora inshingano ze afite ariko bidakuyeho ko in case ubona we bitameze neza ugomba kuba free ukabwira pate nawe ukamubwira ati nkeneye support yawe sibyo wamfasha kuko kankubwire sibyo ntaho ngishana murindi kandi bivuze ngo ese glory kankubaze wenda tuvuge ngo dukundanye n'umusore sibyo ntafite ipantaro kandi ufite amafaranga ufite akazi keza ntabwo wamujyana mu isoko amubwira ati ndashaka kugaragara neza nk'uko nawe yayafite akubwira ati glory ni ibikorwa byo gufasha ni nk'uko wahura n'umusore mutanakundana ukabimugurira ni bangahe se wagiye ufasha ku muhanda utabazi okay ariko iyo mukunda naho biza ari akarusho okay noneho kankubwiye sibyo bivuze ko ku mpande zombi buri wese akeneye mugenzi we
sibyo nta tegeko nta gihano nta te kucirirwaho iyo wabikoze sibyo so ariko ntago bimeze neza okay tudatinze nanone nabona twagize igihe sibyo ni inshuti zacu abakobwa sinzi uko navuga gusa by the way ubushize baranshimishe mu buryo mutabwumva sibyo kandi n'umugumana no kwadukoreye umunsi sibyo ndakeka ikiganiro mwagikunze icyo mukeneye icyo dukeneye ko mwadufasha ni gukora share kuri link line na subscribe sibyo abakobwa n'inshuti zacu murabona nubwa kabidukoranye ubushize twari kumwe na n'utu cyari kumwe bazanagaruka bahari kubwanyi so turabakunda keep talking.